Gitondo cy'uyu munsi nacyo ivuramuheto byaraye bindya, biriya byana nabyo byarananiye, nta n'icyanyanikira akarago. Uyu ninde? Waramutse? Aha shange se wa muntu we, yewe ntabwo ni cya kibazo n'ubundi, umugongo ukomeje kundya. Ngo byagenze bite? Ora wa mwana we, ngo iki? Hishwe n'iki? Nijoro twari turi aho ngaho kwa Venansiya, ariko yari muzima, twanywaga muri turi. Oya, reka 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 reka, andi mideni ahubwo umwe muretse andi mideni. Ngaho ngaho ba wiriwe. Yego, sawa sawa, andi mideni ubwo ndaje ndebe ukuntu nahagera. Yego. Yae byana se wa muntu we, ntabwo byarananiye, byose byabaye ibirara. Nyina nawe yaragiye, nyina ntago rwose, wapi kabisa, ntago nyina, ntago muheruka mwana wanjye. Nyina yarananiye, yaragiye, n'abana nabo ni uko byagenze. Noneho reka mpamagare wa musaza Karori aze kureba icyo kunywa, hanyuma tujye kureba uwo muvandimwe wa Kanyago. Andi mideni sha, adapfa atanyishyuye Kanyago. Yego, sawa, ba wiriwe. Wiriwe Karo, genda hariya haruguru handi twari turi nimugoroba kwa wa mukecuru upima, umubwire akuvangire dunda ubwonko, ashyiremo n'umumanurajipo, harya n'umumanurajipo ye na yewe muntu, akuvangiremo n'ikigage ye nyine cya kindi cy'imbandure icyo, yego, hanyuma abishyire muri cya gicuma namusigiye nijoro. Tujye kureba urya musaza ngo yewe, ngo numva ngo yapfuye, ariko ntabwo yapfuye, aracyari kwa muganga, kandi andimo n'ideni sha, ntabwo yari anyishyuye. Abana bo ntabo barananiye, bagiye kunywa, ahubwo baranyica noneho. Ye genda akuvangire, ye wibuke na bareteta nayo bayishyiremo. Ye turi kumwe. Ye sawa sawa. Yego mwana. Ah, yewe. Ibihamba se sha byo biratuma ngira data we. Karori we. Ese ubundi inzira itucyura ni iyihe mwana? Ngewe reka nkubwire, sibyo? Umuhanda hano. Ndagucyura. Ariko aho ntitwibagiwe inzira iducyura. Ndeba wanyagiwe cyane kuntu. Inzira iducyura ni iyihe garafure? Aho si hariya? Ubundi se ahangaha turi ni hehe? Mubizi se? Cyangwa twisubirire ku kabari tujye kureba ntuzi. Ahangaha se? Have have have, muhungu wanjye. Garafure. Niko. None se wasinze? Ariko nasinze cyangwa ntabwo nasinze? Oya, ushobora kuba utasinze. Hari none se inzira iducyura ni iyihe? Aho ntabwo yari iyi ngiyi. Si hano se? Oya, iyi nzira ntabwo itugeza mu rugo. Ibyo bintu ntabwo bibaho. Ariko iyi kanyanga shaka sha, inzoga zaka, nkubwize ukuri. Kwa Diane baba bafite kanyanga. Iyi nzoga ntabwo nayihemukira. Sibyo? Imeze neza kabisa. Ubundi komera komera. Ese inkweto zanjye zo ziri? Utagwirirana hano se kandi. Ariko watsinzwe, abanyagiye kuntu. None se inkweto zanjye ziri hehe? Ngizi. Cyangwa wowe utaye ku kabari mwa. Petit frère. Garafure. Ibaze za nkweto waguze ejo bundi babaye bazigutwaye. Yesu! Buriya papa ntabwo ari bunyice. Tugende dore. Ni ibibazo gusa. Ni mu rugo ni he? Mu rugo ni hehe? Inzira iducyura buriya siriya. Aya. Nayibagiwe. Cyane hano. Reba reba hariya urebe. Wibuke ko duturanye n'umuntu w'umukire. Reka tunyure hariya, turaza kunyura pani, nyamara turaza kugera mu rugo. Ubundi se ni sangahe? Oye, Utagwa. Utagwa. Ese aho telefone yanjye yo ntibayijyanye? Oya garafure, haguruka haguruka. Ya telefone yanjye yo nari mfite cya kibiriti. Dore hari aho njya numva. Nari mfite touch. Ariko hari aho njya numva ku rubuga kuri YouTube ngo bandikamo Carigufi Comedian TV, bakaza kureba video. None twebwe ndabona inzoga zaratubase. Ariko kakubwiza ukuri, njya kujya insengero ze ziba zifunze. Ubundi wowe urajya gusenga se ubundi? Ariko se Imana nayo ni inkoboye rega. Ubundi nzanywa akanyanga, ntabwo nahemukiye. Ariko aka kayoga ni keza. None se mubaze nkubwire. Twibagiwe kandi twari turi gutaha mu rugo. Uzi ko ntabwo bigeze bangaruza amafaranga nyataye kwa banzu yanjye? Ya mafaranga naguhaye? Eh, ari harya hariho amafaranga. Naguhaye 5000. Oya. Nese waguze inzoga ntibakugaruza kandi? Ah, uretse. Ndabona bikomeye, sinzi niba ndi bugere mu rugo. Nawe mukobwa nakunze nawe yaranyanze. Wanyagiwe kundusha, petit frère, wanyagiwe kundusha. Izi ngofero zo? Ingofero yo ndayifite, ariko ntabwo bigeze bangaruza. Ndakambura mama, ntabwo nakubeshya, ntabwo bangaruza. Tujye kuri amafaranga yacu. Reka tubanze tugere mu rugo, tujye kureba wa mugabo. Aha ndibutse. Ariko niba inzira si harya ni hano, ni reka tunyure aha ngaha. Uyu wa mwana woroye ihene, petit frère, izo hene uraturanye, sura umuturanyi uriya ihene za hene nyirazo turaturanye. Nyirazo muraturanye? Tugiye kugera mu rugo, tugiye kugera mu rugo. Wabona ari twigendere. Tugiye gusuhuza umuviye mama nawe twegere mama nawe. Mama nawe. Mama yarahukanye. Mama yarahukanye kubera data. Mama yarahukanye. Yewe yewe! Riba byanjye. Ndagusa muza. Biye. Utagoka. Muza. Aka n'icyatumye nzaba umukiro urakarindagira gusa niko. Musa. Papa, kuri kudutuka. Musa, musomeshe. Turagapfa utancomesheje wowe baba data we, niko. Wi. Musa, harya musaza ni umurokore, ariko insengero barazifunze. Zuzajya gusenga, uzasenga iki? Aba we bana ba nuri umupfuye. Papa, kunywa buriya nibagiwe no kugura itabi, ni ukuri kw'Imana. Nari kugurira. Nuri umupfuye. Nari kugurira. Niko mwana wa Wi. Ye baba data we. Ni Ariko papa. karo eba we. Uyu ni papa cyangwa ntabwo ari we? Ko ndeba. Niko ye. Eh, uziko Ni ari we? mwebwe. Uziko ari we, petit frère? We wowe ukicwa n'icyatumye ndapfushije, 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 ndapfushije. Papa. N'abana. None se utampaye wa munani wari warambwiye? Umunani wa kirimo arimo hunya ku munani wankoreye iki? Ko hari udukwi twawe nzi, hari amazi yawe nzi, abaturanyi ntabwo aribo bankuye mu kirago. Ariko papa nawe ko mbona izi ni inkweto cyangwa? Ahubwo inkweto ziri hehe? Yewe data we! Papa, za nkweto banza bazinkuye. Inkweto papa yazikuguriye ejo bundi, utambwira ko mu kabari bazikwibye se? Niko amajyambi. Cyangwa wazinywere. Nawe nari mfite w'imfura yanjye, wari umwana mwiza, wanduye ute? Papa, nkubwize ukuri rero. Garafe, reka nshake inkweto. Nyuma y'aho bafungiye insengero nabonye ko nari naranayobye. Eh baba we, ndapfushije. Imana ni inkoboye, ariko ariko we. Imana izanyakira ninyigarukira. Inkweto zanjye. Ariko we. Nanjye ntabwo bangaruje, kadusubire. Kera Nanjye rero, bangaruje. kera mwabana mwe. Amafaranga naguhaye ntabwo bigeze bayakugarura. Ntabwo bangaruje. Kwa banzu yame niko bamera, iyo wibagiwe barakwambura. Reka njye kwa mudugudu, ntabwo nabashobora. Mugiye kuzanyica mwuka tsindwa niya. None se Nda. None se Tugende. Papa agiye. Reka njye kwereka mwuka Tugende. tsindwa nanjye. Batugaruze, uzane n'inkweto zawe. Inkweto zawe zasigaye, ninde wazinkuyemo? Hari umugabo witwa Karisa twari twicanye hirya. Wa wundi? Wa wundi twaguriye inzoga. Twasangiye. Abantu babaye babi. Ntacyo, reka ase inzira harya ni izihe? Buriya si iyi ngiyi. Kaduce hano. Tujye kureba inkweto zacu.